kuma murugo nyine no guma murugo twarabivuze ntabwo ari gusoka ukajya hanze ku hanze ku irembo ntabwo ari kugenda mu isibo ntabwo ari kujya mu mudugudu si kujya mu kagari si kujya mu murenge ntabwo ari gutembera ibyo twarabivuze nushaka gukora siporo ikorera iwawe ukora imyitozo ngororamubiri bigufashe niba ushaka gusenga sengera iwawe mu rugo nta gutumira abandi no muri iyo siporo nta gutumira undi mugenzi wawe ngwino dukore siporo cyangwa uyinkore ejo rero habaye igikorwa nyine cyo kujya kuri uriya musozi kuko tuba tuzi ko babikora dusanga abantu 239 ariko noneho ubwo indi nkuru tumenye dukesha urwego dukesha RBC nuko 10 muri bariya bagaragaye kubandiye COVID-19 Nongeye kubashimira mwese abadukurikiye muri hirya no hino mu Rwanda mu bice bitandukanye by'igihugu dusuzana bari muri gahunda ya guma mu rugo no kuyubahiriza ndetse n'abari kubahiriza zindi ngamba zo kurinda icyorezo cya COVID-19 n'abadukurikira bari hanze mu bihugu bitandukanye namwe ndabasuhuje tugiye kuganira na Commissioner of Police John Bosco Kabera n'umuvugizi mukuru wa Polisi y'u Rwanda turagaruka cyane cyane n'ubundi ku mabwiriza yo kwirinda icyo cyorezo mbere na mbere afande nabonye abantu benshi batari gusobanukirwa neza ibijyanye na gahunda ya guma mu rugo haravuga bati turahura n'abapolisi mu muhanda bakaduhagarika kandi wenda tugiye muri gahunda zemewe nko guhaha kuri banke n'ibindi bitandukanye byemewe ese ubundi icyemewe ni iki ese uwemerewe kujya guhaha hari kurobanura wenda hari byo usaba kugira ngo byerekane ko ugiye guhaha mwadisha yabyo muri rusange icya mbere nuko ngira ngo kurondora gusura mu rutonde rw'ibyemewe biragoye ariko kubera ko ngira ngo abantu ahubwo baba bashaka kuba aribo bajijisha sinzi impamvu bahita basubira kuri icyo kibazo buri gihe iguma mu rugo ntabwo ari iya mbere nta nabwo ari iya kabiri urutonde rw'ibyemewe ni rwinshi cyangwa se ni rurerure ariko uburyo abantu bagomba kubwitwaramo ahubwo nibyo bibagora ugasanga ibyemewe barashaka kubikora kubihimbamo ibitemewe wenda kuko ariko byo biboroheye ntabwo navuga yuko ari uko wenda bifuza kwandura cyangwa no kwanduza kino cyorezo ahubwo reka tujye ku bitemewe ngira ngo nibyo byumvikana kandi bikwiye kuba aribyo byoroshye bikabarinda bikarinda n'igihugu muri rusange ibitemewe ni ugukora ingendo zitari ngombwa ugenda ujya mu muhanda ubeshya abapolisi ko ugiye kwivuza utagiye kwivuza uvuga ko ugiye guhaha utagiye guhaha uvuze ko utanga serivisi ya ngombwa kandi utayikoramo cyangwa se utemerewe urutonde rwarasohowe na minisiteri zitandukanye cyangwa se n'ibigo bitandukanye ariko hari n'imikoranire isanzwe nizo n'ibyo bigo cyangwa se n'izo minisiteri nta kintu gikwiye kuba ari urujijo icyo ni kimwe icya kabiri guhagarikwa mu muhanda niyo uzaba ukora ibyemewe uzahagarikwa mu muhanda n'abapolisi kubera yuko ubunararibonye dufite muri ibi bihe byo kugenzura amabwiriza ni uko umuntu anyura aha ngaha avuga ngo yemerewe gukora ikintu runaka yagera hariya niyo yaba yahawe uburenganzira uruhushya rurangira saa munani ako akiri mu muhanda saa 12 ntabwo ari byo rero aho umunyarwanda wese azanyura muri iki gihugu cyane cyane hari gahunda ya guma mu rugo agahagarikwa n'umupolisi arasabwa guhagarara kabone niyo yaba yabiherewe uburenganzira icyo cyumvikane kugira umupolisi yongere agenzure nyine dushinzwe kugenzura ntabwo rero bizumvikana yuko yenanyuze ku mupolisi wa mbere arampagarika abona yuko mfite uruhushya cyangwa se uburenganzira ninyura ku wa kabiri impagarika oya ibyo ntabwo byemewe ahubwo bakwiye kwemera yuko abahagarika ariko ibyo ntibyemewe yuko umupolisi atamuhagarika tunabimenye yuko abapolisi badahagarika abantu mu muhanda twamenye yuko batuza inshingano zabo cyangwa se batarimo kuzuza inshingano polisi y'igihugu yahawe mu kugira ngo igenzure iyubahirizwa ry'amabwiriza abantu rero bavuga yuko bakerezwa na polisi mu muhanda ntabwo ari byo mu gihe ukerere polisi yaguhagaritse ni iki ishinzwe ariko ahubwo nawe mu gihe uguhagaritse ufite uruhushya cyangwa se ubwo burenganzira nawe ni iki ishinzwe kuba wabigaragaza aho rero nta rujijo rukwiye kuba rwahaba turagira ngo dukureho urwo rujijo nyamuneka abantu bemerewe kugira ibyo bakora cyangwa bahawe uruhushya rwo kugira ngo bagende mu muhanda muri gahunda ya guma mu rugo cyangwa se muri guma mu karere bakwiye kumva yuko iyo bageze kuri polisi ikwiye kubahagarika cyangwa se niyo ibahagaritse badakwiye kubigiraho ikibazo reka ibyo tubyumvikaneho afande hari
itangaza umwashyize ahagaragara bavuga ko abacuruzi bagomba gusaba uruhushya muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda n'abajya guhaha bagasaba uruhushya ariko ugasanga ubushobozi cyangwa se ubumenyi bwo kuba basaba uruhushya batabunganya hari n'abadatunze smartphone ugasanga harimo bamwe bavuga bati ibi turimo kubihomberamo nk'abacuruzi bamwe twaganiriye bakorera mu isoko ryaho z'abazungu za Nyabugogo batangiye kugaragaza ko amatunda ibinyomoro birimo kubora bitewe ahanini n'uko barimo kubuzwa kujya kubicuruza cyangwa se n'abajya kubagurira bakaba bakeye ahangaha rubanda rugufi rugiye kugura ikiro cy'ibirayi Nyabugogo bitewe n'imibereho biraza kugenda bite mu gihe ataraba afite ubushobozi bwo kuba yasaba uruhushya kugiye gucuruza n'ugiye kugura aho harimo ibibazo nka bitatu icya mbere ko abantu batajijukiye ko uburyo impushya zisabwa ndagira mvuge yuko ntukomeza bakabyiga cyangwa se tukabibigisha tukabisubiramo kenshi kuvuga uburyo izo mpushya zisabwa icyo ni icya mbere icya kabiri kuba adafite smartphone twashyizeho n'uburyo bwitwa USSD mu cyongereza cyangwa se gukoresha akanyenyeri 127 urwego ugakurikira amabwiriza ugasaba uruhushya icya gatatu ntabwo bavuga ko wazanye ibyo kurya bya Nyabugogo ngo uvuge ngo bakubujije gucuruza kandi wabihazanye ubu rero abasaba uruhushya ni abandi baza kukugurira wowe icyo ushinzwe ni ukuzana ibiribwa ukabishyira mu isoko hari mugategereza umuguzi utamubonye rero ntabwo ari ukuvuga yuko polisi cyangwa se n'undi rwego rwakubujije gucuruza ubwo rero ushinzwe kugurira ashobora kuba yaraguze mbere ibintu by'igihe kirekire cyangwa se umunsi atari bunahaye ntabwo rero bikwiye kwitiranwa ngo uvuge uti ngewe nazanye ibyo kurya mu isoko byabuze abaguzi ariko tuzirikana n'ibihe turimo ngira ngo urabyumva yuko atari ibihe bisanzwe ntabwo ubucuruzi buzakorwa nk'uko bwari busanzwe bukorwa muri gahunda guma mu rugo ubwo rero rwose ni ukubwira abaturage yuko imbogamizi zirimo gucuruza zirimo kugenda zirimo guhagarara mu muhanda zirimo uri kugusaba impushya ntabwo ari urwego rwa polisi cyangwa se n'izindi dukorana rwabiteye bishingiye kuri iki cyorezo n'imbogamizi giteye n'uburyo tugomba gukora kugira ngo tukirinde n'uburyo tugomba kubahiriza amabwiriza moto amagare birahagaze muri guma mu rugo kontra ariko byemerewe gutwara imizigo byemerewe gutwara imizigo yego ariko noneho urimo kwibaza ugasanga moto uburyo ziri gutwaramo imizigo zabaye herigisi nk'urugero hari amashusho agiye ntabwo byemewe ejo nabonye twiti yawe ejo nabonye ifoto mwashyize ku rubuga ku rukuta rwawe rwa twita ubaza mu by'ukuri imizigo moto yemewe gutwara byagaragara ko iriya moto yikoreye ahubwo bishobora kuba birusha n'uburemere cyangwa se n'ubushobozi kuko yaraguye mu kuyegurira munanira abapolisi babonye ko bari bahari buriya bahise bamugira inama n'uko bigomba kugenda icyo tuvuga ni iki rero aba bamotari bumve yuko ntabwo rwo bwa mbere banyuze muri ibi bihe habayeho guma mu rugo babwirwa uburyo bitwara hongera haba indi bavuga uburyo bitwarwa n'ubu ngubu igihe kirageze cyangwa se n'ibyo turimo kubahiriza ntabwo ureba bakwiye gukora ibinyuranyije n'amategeko aho ufata imizigo irusha moto uburemere cyangwa se ubushobozi bwo gutwara ukavuga uti ngira ngo reka mbitware birangirira aha ngaha gusa ntazagaruka ahubwo akwiye gufata umuzigo akagenda akongera agafata undi akagenda niba wabonye kandi bakubahiriza amabwiriza biriya rero ntabwo byemewe twarabibonye kandi twaranabikurikiranye babonye ko n'abapolisi ngira ngo bahise bahagera ubwo ni gusa ngira ngo ahubwo twajya inama ibyuriya byo tukabireka reka tubagire inama yuko batemerewe gutwara abantu ni ukubisubiramo kuko biri mu mabwiriza ariko noneho tunabwire yuko niyo bagiye gutwara n'imizigo bagomba gutwara imizigo bashoboye afande turebye nk'uko mwakomeje kubisobanura ibyemewe n'ibitemewe mbere muri gahunda zabanje mwagiye musobanura amwe mu maeri abantu bashaka kurenga ku mabwiriza bakoresha muri mu rugo hari abo mwaba batangiye kubona bashaka inzitwazo bahimba amaeri kugira ngo babikore mu buryo butemewe ejo hari abantu benshi bafashwe bavuga ko bagiye gukora ibintu bitandukanye bitakumvikana polisi yabahagarika akanya gatoya bagahitamo gusubirayo ibyo babikwereka yuko umuntu yaje ashaka kugira ngo agerageze yuko polisi ihita imwemerera kugira ngo akore ingendo zitari ngombwa izo ni ingero ni nyinshi byaragaragaye hirya no hino ngira ngo niyo mpamvu nyuma abantu baje kugaragara ko nyine mu mujyi wa Kigali hafashwe abantu bakeya mu by'ukuri kubera yuko bazindutse bazi yuko ngira ngo ariko twari twanabivuze ko guma mu rugo ari guma mu rugo na guma mu karere guma mu karere nta mikino ngira ngo abantu babyumve gusa ahubwo bavuge bati twebwe reka twitware neza uyu munsi ni umunsi wa kabiri wa guma mu rugo n'umunsi wa kabiri kwigwa mu karere reka twitware neza iminsi yagenwe yuzure cyangwa se ishire kugira ngo ibindi byemezo bifatwe kandi abantu bitwaye neza nibaza yuko n'ubundi kigamijwe ari ukugira ngo basubukure ibyo bakoraga na serivisi zindi zishobora kuba zafungurwa
ubundi se kubemerewe kubikorwa byemerewe gukora ahantu bari muri guma mu rugo hari amasaha yagenwe batagomba kurenza ibikorwa bigomba kuba byafunze saa 10 n'umba gataha barabizi ibyo ni bisanzwe amasaha yo gufunga amasaha igihe atangirira ntabwo bivuga yuko nibucuruza alimentation urari ifunguye bukarenda bucuruza ibyo kurya ucuruza ibintu by'isoko muziko byemerewe ntabwo urari ucuruza bukarenda bucya amasaha 28:48 ntabwo byakora gutyo byumvikane rero yuko amabwiriza agomba kubahirizwa kandi polisi yiteguye gufasha buri muntu wese uzagira ikibazo reka ngire n'ikindi mvuga ahubwo muvuga cyagaragaye ku mbuga nkoranyambaga nacyo ngira ngo wenda mutavuga kigaragara abantu bose bavugaga yuko basaba impushya bazibuze cyangwa polisi itabasubiza ndagira mbabwire ko iki kibazo buri gihe ku munsi wa mbere aguma mu rugo kiragaragara abantu 10,000, 10,000, 20,000, 30,000 ku munsi wa mbere ugasanga abantu benshi barasaba impushya ku buryo mu by'ukuri ubona uburyo basaba impushya n'ibyo bavuga kugira ngo uzajye kugera kuri wa wundi ntabwo bivuze ko tutazitanga buriya tuba twazihaye nibo benshi abaganira sisitemu niyo tuvuze ngo umunsi twakira 20,000 cyangwa birenga wenda kuri ku mbuga nkoranyambaga ukabona nk'abantu 10 barimo kuvuga yuko batazibonye wibaze noneho abantu polisi yagerageje kureba impushya zabo ikazireba ikazibaha cyangwa abandika basobanura impamvu yazibimye turagira ngo babyumve bumve uko ibihe bimeze ariko noneho dutange n'ubutumwa bavuga ngo nyamuneka niba ufite gahunda itari ngombwa utajya muri serivisi ya ngombwa kubera iki wicara uyayiza gusa gushaka uruhushya no kujya muri iyo sisitemu ukabuza abafite ikibazo yuko bashobora kuba bajye basaba uruhushya rwabo kugira ngo rugere kuri polisi we yanarutanga turagira ngo rero abantu babyumve ibi ntabwo ari ubwa mbere ariko ntekereza yuko wenda twitwaye neza byaho ubwa nyuma wenda kuba mu rugo njye niko mbitekereza kubera yuko iyo urebye igihe gishize igihe abantu bagiye bagira guma mu rugo hari ikindi gihe kimara kinini cyane mu buryo abantu bagenda bishye urujya n'uruza rw'abantu n'ibikorwa byiyongera gukora neza ku buryo abantu bagira icyizere amadini n'amatorero birafunze mu rwego rw'ubwirinzi bw'icyorezo no gukaza ingamba z'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 ariko ku munsi wa mbere wa gahunda ya guma mu rugo muri tumwe mu turere ndetse n'umujyi wa Kigali ku musozi wa Kanyarira hari abatawe muri yombi kuri ubu ngubu bihagaze bite abafashwe bo nyirizina ni bangahe ni 239 uriya musozi usanzwe tuzi neza yuko abantu bahurira bagasenga mujya mwumva abantu bavuga ko basengera mu butayu hirya no hino tujya dufata abantu kandi muzi ko bibujijwe uretse n'iki gihe cyo kwirinda kino cyorezo ariko muzi yuko mu by'ukuri ibintu byo gusengera ku misozi cyangwa se ibyo bita mu butayu bitemewe ariko noneho kubera ko uriya musozi twari tubizi ko ibyo bishobora ibyo bikorwa bijya bihabera buriya haba n'utuzu iyo imvura iguye bugamamo ejo rero habaye igikorwa nyine cyo kujya kuri uriya musozi kuko tuba tuzi ko babikora dusanga abantu 239 ariko noneho ubwo indi nkuru tumenye dukesha urwego dukesha RBC nuko 10 muri bariya bagaragaye ku bandi COVID-19 10 mu bantu 239 ubwo mwajanisha mukumva ni bangahe ku ijana muri bariya bafite ubwo bwandu ariko noneho 5 ngo bakaba baturuka muri Ruhango abandi 5 baturuka muri Muhanga ubwo urumva cya kindi kijyanye n'ikwirakwiza ntekereza rero yuko ingamba n'ubundi impamvu zijyaho nuko inzego zishinzwe ubuzima ziba zarebye zigakora ubusesenguzi zikareba icyarinda abaturage bikaza nk'amabwiriza yo kubarinda yo kugira ngo birinde iyo yarenzeho rero ni ibyo nyine ubwo urumva yuko ibyago biri aho ngaho abantu bahuriye ari benshi kandi iyo mumaze y'abantu bamaze gusenganyira murabizi uko bigenda nyine noneho bashobora kuba banasabana nta n'umuntu unahari nta n'uburyo buteganyijwe bw'uburyo kuvuga ngo harinjira 30% muraza kwicara gutya muraza gukaraba intoki muraza mwese kuba mwambaye ubupfukamunwa ngira ngo bizwi icyo gihe uko bigenda turagira ngo rero tugaragaza nyine kwicara ikibazo gikomeye cyane abantu bakwiye kwirinda ntawe polisi ibuza gusenga ariko nibakore ibyemewe nibakurikiza amabwiriza abafite imyizerere ya gikristo ahanini ibihe nk'ibi ifata nk'ibihe bidasanzwe cyane Ruhango hanagaragaye abana bavugaga ko ngo bari mu nzira y'ijuru
baranze kwambara udupfukamunwa ari mu ishyamba tunabihuze nabo bafashwe sanga bavuga bati nubusanzwe sitwe twambere na hari nabahuwe imana mu bihe byashize ati ibi nabyo tubifata nkuko turi mu bihe bidasanzwe tugomba kwisanisha n'inzira igana isiyoni ntekereza yuko kuko na Bibiliya hari umurongo mwigeze gukoresha muri Bibiliya byatavuze ku mbuga nkoranyambaga cyane uti mu byahishuwe havuga gutya ariko hari n'ahandi muri Bibiliya handitse ngo nuko rero mu nsanga hiherereye mumbwire ibyo mukeneye byose aho hiherereye nimbwo urugo butari n'ubusanzwe mwasanzwe twabivuze n'imyumvire yabo hari imyumvire hari ibyo abantu bemera ariko hari nibyo amategeko cyangwa amabwiriza ajyanye kubarinda avuga kandi atangwa n'inzego zifite ubushobozi cyangwa zifite ububasha ntekeze rero ko muri iki gihe tugomba kumvira amabwiriza kubera ko agamije kuturinda tutire twita ku myemerere ya burumwe nicyo twagira inama abaturage na bemera muri ibi bihese nkuko turi kwivuga abantu benshi mu ngira ngo turemeranwa namwe mukunda kwivuga yuko ibi bihe ntabwo byoroshye ntabwo guma mu rugo ari ikintu cyoroshye ntabwo guma mu karere ari ikintu cyoroshye ntabwo kuba abantu batajya mu mirimo yabo no mu bikorwa byabo uko bisanzwe ari ibintu byoroshye nyine ni ingaruka duterwa n'iki cyorezo ariko se kwa kuntu abantu bari muri guma mu rugo ibyo bikorwa byo uburyo bagomba kubyitwaramo mu ngo zabo hari abavuga bati nabonye babibaza police kuri Twitter n'ahandi bati siporo iremewe bagasubira ko bagomba kwikora ariko batarenze iwabo mu rugo ibyo bikorwa uko gusenga siporo ni iki abaturage babyitwaramo gute bumve yuko bagomba kwirinda mu buhe buryo ku buryo ubikora akumva ko yakoze bwa burenganzira bwe yasenze yakoze siporo ariko atubahirije cyangwa satanize ku mabwiriza bigende gute icya mbere nuko rwose abantu batorera bari muri guma mu rugo ushaka gukora siporo ayikorerwe mu rugo mu rugo iwe ntabwo ari hanze guma mu rugo nyine ni guma mu rugo twarabivuze ntabwo ari ugusohoka ukajya hanze ku hanze ku irembo ntabwo ari ukugenda mu isibo ntabwo ari ukujya mu mudugudu si ukujya mu kagari si ukujya mu murenge ntabwo ari ugutembera ibyo twarabivuze nushaka gukora siporo ikorera iwawe ukora imyitozo ngororamubiri bigufashe niba ushaka gusenga sengera iwawe mu rugo nta gutumira abandi no muri iyo siporo nta gutumira undi mugenzi wawe tumwe no dukore siporo cyangwa uyinkoreshe nta gusurana nta gukora ibirori mu ngo ngo utumire runaka ngo uze dukora ibirori cyangwa se nawe mfite isabukuru uze nyamuneka tube turi kumwe nta kindi gikuru icyo ari cyose gihuza niguma mu rugo nyine ni mu rugo iwawe aho uri uhagume turagira ngo rero tubabwire yuko byose bijyanye n'amabwiriza ariko kandi tubasaba yuko babyubahiriza bigendanye n'uko iminsi wenda igenda ishira muri gahunda ya guma mu rugo navuga ngo uko na mbere byagiye bigaragara uko igenda imara iminsi niko abantu barushaho kugenda barenga ku mabwiriza abantu baradohoka wakoresha iryo jambo ari nayo mpamvu twe dukora ubukangurambaga tuvuga yuko nta kudohoka turabizi neza yuko guma mu rugo itangira ari guma mu rugo nk'ubu ejo byagaragaye yuko abantu benshi mu by'ukuri wagendaga no mu mihanda muri za karitsiye aho abantu batuye ukabona ko abantu bagumye mu ngo zabo ubu reka turebe uyu munsi nibigenda gutyo turatumenya yuko abantu bamaze kumva nyine kumva iki cyorezo uburyo giteye bashobora kuba banagitinya ariko noneho banumvira amabwiriza cyane ariko ikigaragara ni uko nk'uko mwarimu bivuze uko ibihe bigenda bijya bigenda cyangwa se birushaho kugenda tu iki cyorezo gitinda abantu nyine bararambirwa bigasaba guhozaho buriya niyo mpamvu dukora ubukangurambaga mu buryo buhozeho dufata abantu barenze ku mabwiriza tukwerekana mu buryo buhozeho bigamije kwibutsa abandi inshingano zabo yuko abantu barenze ku mabwiriza ndetse bashobora no kuba babateza ikibazo kugira ngo naho bari nibabone igikorwa nk'icyo ngicyo babe babwira polisi ihurure icyo kintu cyumvikane ibyo rero tubikora kubera iki byose cyangwa se icyo dusabwa ni iki ni uguhozaho ubukangurambaga ni uguhozaho kugenzura amabwiriza ni uguhozaho gukebura abarenzeho ndetse aho biri ngombwa ni ukubaza cyangwa se kugira ngo ababigizemo uruhare babihanirwe buri gihe ibyo byose birakorwa mu kivuga babigizemo uruhare bikunze kuvugwa yuko abantu babangamira polisi cyane harimo n'inzego z'ibanze twatubari two mu ngo bya birori bibera mu ngo bigesebera mu ngo urebye mu mabwiriza usanga yubahirizwa cyane aho polisi iri nko ku mihanda migari wagera mu makaritsiye winjiye haba hari bamutwara sibo ba mudugudu ariko ugasanga bo barenze kuri ayo mabwiriza bakora
ayo mabwiriza yubahirizwa nuko bareba ijisho rya polisi nukurusha kubabwira nyine nabo bakumva inshingano zabo bakumva uruhare rwabo nk'abayobozi tugakorana buri gihe tukibukiranya inshingano ngira ngo mujye mumva nyakubahwa minisita w'uteka w'igihugu ibyo avuga bijyanye nyine n'uburyo tugomba gukorana n'izo nzego cyangwa n'uburyo zigomba gukora ntekereza rero yuko iyo abantu baza kuba bumvira icyarimwe muri rusange buri muntu yabaze ku cyorezo agomba kukirinda amabwiriza akajyaho rimwe bavuga ngo niguma mu karere abantu bakagumayo bose icyarimwe ntawutana bavuga ngo niguma mu rugo abantu bose bakaguma mu rugo ntawutana bavuga ngo ibikorwa birasubukuwe ariko abantu barerana amabwiriza bakabikorera icyarimwe ntawutana ku buryo inzego zose zoroherwa ibyo ni ugukomeza ubukangurambaga ni ugukomeza guhwitura abantu ni ugukomeza baba babubahiriza amabwiriza baba abo dukorana tukibukiranya ibyangombwa kugira ngo mu by'ukuri abaturage birinde kino cyorezo binagendanye na gahunda yaguma mu karere iri mu bice bimwe namwe by'igihugu hari abo mwagiye mutangaza cyane cyane n'abashoferi bafasha abantu bamwe na bamwe kuva mu bice bimwe bajya mu bindi mw'ibi bihe bwo hari byo muri kubona oya ngira ngo icyo twavuze ni uko guma mu karere kandi ngira ngo ejo byaragaragaye twavuze ko kuva mu karere bibujijwe ariko noneho no gukoresha inzira izo arizo zose natanga urugero nk'abantu bagiye gusenga ko urumva bagerageje kunyura ku mipaka y'utwo turere bakarinda bahurira ahantu ariko tukabimenya nawe rero abantu bagerageza gutwara abantu nyamuneka ntibabireke ku buryo kuko nibabikora bizamenyekana kandi nta nyungu bifitemo hari turimo kujya mu bizami bisoza umwaka w'amashuri hari abana bamwe bari bari mu ngo kandi centre d'examen ziri mu duce twashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo aba bana baragera ku mashuri bate kugira ngo ibi bizami bitabacikanwa cyane ko benshi bagomba gusubirayo bagiye gukora ibi bizami turakorana na Minisiteri y'Uburezi kugira ngo icya mbere abo bana bazagira uburyo bafashwa kuva aho bataha niba ari mu ngo zabo biga bataha kugira ngo bagere ku mashuri ku wa mbere bazagenda bajya guhabwa briefing cyangwa se uburyo bazakora ibizami ku wa kabiri bakora ibizami turimo gukorana na Minisiteri y'Uburezi ku buryo mu by'ukuri ibyo bintu byose byakorwa neza kubera yuko iyo gahunda irazwi kandi n'ikinzego zibereho kugira ngo zikoranire kandi na polisi muri ibi bintu byo kubahiriza amabwiriza igomba gufasha abanyarwanda kugira ngo mu by'ukuri bakore ibyo bakwiye gukora kandi bemerewe muri rusange se uruhare rw'abaturage mu kubaha amakuru mu kugaragaza aho ibintu bitagenda neza mu kubahiriza amabwiriza murabona ruhagaze gute icya mbere ni uko turashimira abaturage benshi bigaragara ko bubahiriza amabwiriza haba muri gahunda ya guma mu rugo n'abari gahunda ndetse ya guma mu turere mu karere icya kabiri turashimira abanyarwanda batanga amakuru icya gatatu ni uko tubwira n'abarengaho mu by'ukuri yuko tubashishikariza guhindura imyumvire ariko tunabasezeranya yuko abakomeza kubirengaho bazajya babibazwa njye numva ari icyo twavuga muri rusange zose ikiganiro mwatubwira ku bijyanye n'umutekano muri rusange hari abavuga bati iyo ibihe nk'ibi ngibi bihari ba bantu bari mu ngo hari igihe ibikorwa by'ubujura n'ibindi by'urugomo byiyongera byo muri rusange umutekano wifashe neza ariko n'umujura wese uzagerageza kwiba azafatwa nicyo twababwira nicyo twabasezeranya murakoze cyane murakoze